Haleluya Yesu ashimwe cyane kwa duhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana turebere hamwe imirongo yadufashije mucyo twasomye uyu munsi twasomye mu gitabo cy'Abami igitabo cya mbere cy'Abami igice cya karindwi twasomye mu gitabo cya kabiri cy'Ingoma igice cya kane dusoma na Zaburi ya 98 twasomye kandi n'urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya kabiri Imana itugirire neza muri iki gitabo cy'Abami igice twasomye ndetse no mu Ngoma bisa naho twasomye ibintu bisa kuko mu gitabo cy'Abami twabonye ukuntu Salomo yiyubakiye inzu tubona n'ukuntu yarimbishije inzu y'Uwiteka hanyuma mu Ngoma tubona ibikoresho by'urusengero Imana idufashe kandi tugende neza ariko twasomye no muri Zaburi ya 98 Zaburi igaragaza ukuntu dukwiye guhimbaza Imana tukaririmba indirimbo nshya haranditse ngo muri Zaburi ya 98 ngo muririmbe Uwiteka indirimbo nshya kuko yakoze ibitangaza ikiganza cye cy'iburyo n'ukuboko kwe kwera yabizanishije agakiza Imana ishimwe cyane Uwiteka amenyekanishe agakiza ke gukiranuka kwe yakwerekanye kumugaragara mu maso y'amahanga Imana ishimwe bene data dukwiye kugira ishimwe kandi rihoraho by'agakiza agakiza ubutunzi bukomeye ubutunzi ntagereranywa kuba twaragiriwe ubuntu bwo kwakira agakiza muri Kristo Yesu byaduteye kuririmba ibihe byose byaduteye ishimwe duhorana tugashima Imana ku kiganza cye cy'iburyo tugashima Uwiteka ku kiganza cye cy'iburyo n'ukuboko kwe yabizanishije agakiza Imana ishimwe cyane kuko muri Kristo Yesu niwe twaherewe kuba abana b'Imana kandi muri Kristo Yesu twabaye abaragwa b'ubugingo buhoraho ndetse duhinduka abami n'abatambyi mu bwami Imana ishimwe cyane ku bwa Kristo Yesu mwene data birashoboka ko unyura mu bibazo n'ingorane ntukakwibagize gushima Imana kubw'uko wakiriye Kristo Yesu kubw'uko ufite agakiza kubw'uko ufite umukiza ubana nawe haleluya ni iby'umumaro ni iby'agaciro kuba utunze Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe n'ubutunzi bwawe nubwo waba uca mu miyaga imeze gute nubwo waba uca mu miraba ikomeye ntugacike intege cyangwa ngo wumve ucogoye oya subizwamo intege kuko ijambo ry'Imana uririmba indirimbo nshya Imana ishimwe cyane wiririmba bisa naho ugeze ahubwo uririmba indirimbo nshya kubw'uko Uwiteka yaguhaye agakiza muri Kristo Yesu Imana ihabwe icyubahiro mu gitabo cy'Abaroma twabonye uburyo Imana itarobanura ku mutima ndetse tubona n'Umuyuda Bibiliya yatugaragarije ikijyanye no gukebwa kw'inyuma ndetse no kudakebwa ariko igikomeye ni uguhinduka imbere mu mutima kuko iyo umuntu yahindutse iyo tuje Kristo muri wowe ntabwo ibigaragara inyuma ntabwo bigorana kuko uwo nguwo Kristo agutoza gusa n'ukwaza agenda kwigisha guhinduka ukagera ku kigero cye ugasa nawe Imana itugirire neza cyane hari igihe rero twita ku guhinduka kw'inyuma gusa tukagerageza kwisanisha n'abantu b'Imana umuntu akaba yakwigana ibintu hari abona inyuma comportement y'inyuma imyitwarire y'inyuma ariko bitarahereye imbere ngo ahinduke gendana na Yesu urwo rugendo rwo guhinduka iyo tumaze kwizera Yesu akora umurimo mu mitima yacu akagenda duhindura umunsi ku wundi tugahinduka mu ngeso zacu Imana itugirire neza tukagira ingeso nk'iza Kristo mbese warahindutse komeza ugendane na Kristo wowe wamaze kumwizera hari urugendo mugomba gukorana rutuma uhinduka rwose ugasanaho ugahinduka mu ngeso zawe ukaba wera nk'uko na Kristo ari wera Imana itugirire neza cyane ushishikare kubana na Yesu kugira ngo aguhindure mu ngeso wowe guhinduka inyuma gusa ahubwo bituruke imbere bigane n'inyuma Imana itugirire neza
twasomye n'uburyo Imana itarobanura ku butoni, tubona n'umurongo tuzirikana none uri muri iki gice cya kabiri cy'Abaroma. Umurongo wa karindwi uravuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora, izabitura ubugingo buhoraho n'ibishimwe. Haleluya! Niba ushaka ubwiza, ukunda icyubahiro kandi ugakenera kurama, ujye ukora ibyiza udacogora. Ariko ku murongo wa munani hatubwiye ngo ariko abafite imitima ikunda kwirema ibice ntibumvire iby'ukuri, ahubwo bakumvira gukiranirwa, izabitura umujinya n'uburakari. Imana idufashe cyane. Bene Data, muri ubu buzima no muri iyi nzira y'agakiza, Imana yatanze amahitamo. Iyo ukoze ibyiza uzagororerwa ibyiza, ariko nukora ibibi Imana izaguha. Imana izaguha. Na niyo mpamvu ugira inama yo guhitamo neza, ugahitamo Kristo akaba umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, hanyuma ugakora.